Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo nyine basuhuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi Buruseli mu Bubiligi. Nkuko bisanzwe rero kuri buri wa mbere turi kwa mbere nyine ku itariki ya 3 y'ukwezi kwa mbere muri 2022 mbifurije rero umwaka mushya muhire utangiye n'uwa mbere tuvuzeho amakuru. Maze rero ntabatindiye reka turebe amakuru yaranze iki cyumweru cyo kuva ku itariki ya 27 kugera y'ukwezi kwa 12 k'umwaka ushize mu 2021 kugeza ku cyumweru ku itariki 2 z'ukwezi kwa mbere muri 2022. Nuko rero bisanzwe ndetse mu bihugu byose niko bigenda, abanyapolitike bacu bavuze za disikuru babwira abaturarwanda, bababwira imigabo n'imigambi yabo y'uyu mwaka urangiye, ibitaragenze neza n'uyu mwaka utaha ibyo bifuza u Rwanda. Ubu ngubu n'ikubitiro rero wavuze ijambo mbere y'abandi ni Perezida Kagame yifuriza abanyarwanda umwaka mushya muhire. Reka turebe ijambo yavuze ryabaye gufi cyane, ryabaye umunota umwe hafi n'igice bigiye kuba minota 2. Nta jambo yavuze rigaragara cyane, yagarutse kuri covid, ubundi arekeraho. Reka twumve ijambo yavuze mu magambo makeya. Uyu mwaka urangiye nk'uwabanjirije wabayemo ingorane. N'ubu ngubu ubwoko bushya bwa covid bwatubujije kwizihiza iminsi mikuru nk'uko tubyifuza, tunezerewe ntacyo twishisha, turi kumwe n'imiryango yacu n'inshuti. Ni ngombwa rero ko dukomeza kuba maso tukirinda. Perezida Kagame yamaze kuvuga iryo jambo avuga ati covid muyirinde, uyu mwaka watumye tutawurya neza kubera covid. Yarongeye akajambo kamwe avuga ati ibyo twagezeho, ariko ntabwo yigeze avuga ibyo ari byo. Ubundi abantu bari bategereje ko avuga ikintu kimeze nka bilan y'umwaka urangiye, no kuvuga ibyo twagezeho amugani mu magambo make, akavuga uko byagenze, ubukungu bwagenze bute, umutekano. Mbese ubundi biramenyerewe ko umunyapolitike akora bilan y'ibyo ibyabaye mu gihugu cye, ariko ntabwo ariko byagenze. Akantu yavuze ni gato cyane. Ibyo twagezeho muri uyu mwaka bigomba gukomeza tukabyubakiraho kugira ngo igihugu cyacu gikomeze gutera intambwe mu myaka iri imbere. Ikindi ngo yavuga kuri ijambo rya Perezida Kagame nuko yavuze ngo arashimira inzego z'umutekano n'urubyiruko rw'abakorerabushake. Ndagira ngo nshimire abakora mu nzego z'ubuzima, urubyiruko rw'abakorerabushake, inzego z'umutekano n'abakozi ba leta. Urubyiruko rw'abakorerabushake ndagira ngo turugaruke kuko ni urubyiruko bashyizeho vuba aha ngaha, ni urundi rwego rushya bashyizeho mu Rwanda. Ni urubyiruko utamenya icyo rushinzwe, ariko iyo bavuga ngo ni ubukorerabushake n'ubundi n'abantu badahembwa, ni kimwe n'abandi bose ziriya nzego zo mu giturage zidahembwa. Ni abandi bantu bazanye bo kugira ngo bambure abaturage bakomeze kubahungeta, kuko urubyiruko rw'ubukorerabushake nta muntu icyo bukora mu giturage. Usanga ari rwo rwashyizeho za bariyeri, rurimo ruca imisoro, rurimo ruvuga ngo bafashe abaturage, abandi bukabakanyaga. Ariko muri bakora bagarutse, ni ukuvuga rero ko usanga ari urubyiruko bateguye mu nshingano zo kugira ngo Kagame azongere kwiyamamaza mu mwaka, muzi ko ejo bundi mu 2024 azongera kwiyamamaza. Usanga rero ibyo batotera, niyo mpamvu yaruvuze muri iriya disikuru. Ijambo rero yavuze n'iriya ntarindi, na kantu kagufi cyane yavuze, ariko murumva ko ako kantu yagakomejeho ka urubyiruko rw'abakorerabushake. Ndagira ngo mu minsi iraza muri politiki yo mu Rwanda muzareba n'uriya rubyiruko ko ari rwo ruzakora akazi ko kwamamaza Kagame ndetse no guhungeta abantu, kuko babishyiraho ntawamenya misiyo baruhaye. Undi muntu mu ikubitiro yavuze ijambo w'umunyapolitike witwara Ingabire ari mu Rwanda, nawe yafashe ijambo, yavuze ijambo ry'umunyapolitike nyawe, kuko yafashe impande zose azivimuzi.
Bitwa rero mu ijambo rye nawe yamanje yifuza abanyarwanda umwaka mushya muhire ariko agaruka kuri porogaramu nk'umunyapolitike nyewe kuko umunyapolitike agomba kugaruka kuri porogaramu ye yatangiriye kuri covid kiriya cyorezo cyugarije isi yose kitaritse abanyarwanda nicyo yahereyeho. Umwaka wa 2021 nubwo tuwushoje ariko ku gihugu cyacu ndetse n'isi turacyahanganye n'icyorezo cya covid-19. Iki cyorezo kikaba cyarashegesha ubukungu bw'isi muri rusange n'ubwo Rwanda by'umwihariko. Victoire Ingabire yerekanye ko iyo covid yatumye ubukungu bw'igihugu bukomwa mu nkokora ariko yagarutse no ku kibazo cy'imyenda ndetse n'ikibazo cy'ubukungu n'ubukene. Umwaka wose nubwo guma mu rugo zabaye nkeya ariko inzego zose z'ubuyobozi ndetse n'abikora ku giti cyabo igihe kinini bakoze kugira ngo kiri hasi. Birumvikana ko umusaruro nawo wabaye muke. Akora mpamvu yo kumwenda igihugu cyacu wafashe muri iyi myaka ya nyuma warazamutse bikabije. Bitwanganye kandi yagarutse ku ireme ry'uburezi ari ikibazo gihangayikishije u Rwanda ndetse n'urubyiruko muri rusange. Ikibazo cy'ireme ry'uburezi muri rusange mu gihugu cyacu twese tuzi ko cyamaze kuba karande. Nyamara niba dushaka kuva mu bukene tukubaka ubukungu bushingiye ku bumenyi kandi bizaturuka atari ugushora amafaranga agaragara mu burezi bw'urubyiruko rwacu. Bitwara Ingabire kandi yatanze inama ku rubyiruko. Izo nama rwose ngira ngo urubyiruko rw'u Rwanda rwagombye kuzumva. Umubare munini w'abatuye igihugu cyacu n'urubyiruko. Abenshi muri bo bararira ko badafite imirimo. Urubyiruko rwacu uyu munsi cyo rukeneye si ukwigishwa guhangana ku mbuga nkoranyambaga, si ukubigisha ngo barafite ingengabitekerezo ya jenoside ntimukabumve mujye mwirirwa muhanganye nabo. Ntabwo ibyo ari ukubaka u Rwanda rw'ejo hazaza. Urubyiruko rw'igihugu cyacu cyo rukeneye no guhabwa uburyo bwo kugira ngo rubone icyo rukora kuko guhangana ku mbuga nkoranyambaga ntabwo ari byo bizabategurira ejo hazaza. Mu ijambo rye Victoire Ingabire yagarutse no ku bwiyunge bw'abanyarwanda. Kuba mu muryango nyarwanda tugifite abantu bakibona mu matsinda ya naya barafite ingengabitekerezo ntabwo bavuga ntacyo bagomba kuvuga ngo tucyumve, ahubwo nabo kurwanwa. Abandi bakumva ko ari abanyarwanda kurusha abandi. Nyamara twese tuzi amategeko y'igihugu cyacu cyanyuzemo. Hari abagize ibyago byo kuvukira hanze y'igihugu cyangwa gukurira hanze y'igihugu, ariko ibyo ntabwo bavutse uburenganzira bwabo nk'abanyarwanda. Igihe cyose dutekereza n'umunyarwanda bitari mu ndorerwamo y'igihugu, tugomba twese kwibona nk'abanyagihugu bamwe. Uko kwishishanya hagati y'abantu kandi duhuje igihugu tuvuga ururimi rumwe ntacyo bishobora kutugezaho usibye kudindiza haba mu bukungu, mu mibereho myiza ndetse no kugera ku miyoborere iboneye. Victoire Ingabire nk'umunyapolitike ushakira aheza abanyarwanda ikibazo cyo gufunga imipaka kiramuhangayikishije kandi koko birumvikana n'umugi. Kuba igihugu cyacu kimaze imyaka igera kuri 2 imipaka n'ibihugu bimwe duturanye ifunze ni ukubera urwo rwikekwe twifitemo nk'abanyarwanda. Uko gukeka ko abari hanze bashobora guhungabanya umutekano byanavuyemo gufunga imipaka bikaba bifite ingaruka ikomeye ku bukungu bw'igihugu kuko abaturanyi bari bamenyereye guhahirana ntabwo bakibasha kubikora. Ibyo bigatuma ubukene bwiyongera mu gihugu cyacu. Victoire Ingabire yagarutse no kwiganiro byagombye guhuza abanyarwanda kugira ngo bwa bwiyunge bushakwa bugerweho. Nta kundi dushobora kongera kugarura icyizere hagati yacu nk'abanyarwanda usibye kwemera kwicara tukaganira. Ibiganiro mvuga hano ntabwo ari by'umushyikirano uteganywa n'ingingo y'140 yo mu itegeko nshinga. Ibiganiro mvuga ni ibiteganywa n'ingingo ya 10 yo mu itegeko nshinga mu gaka kayo ka 6 aho igira iti tugomba gushaka buri gihe umuti w'ibibazo binyuze mu nzira y'ibiganiro n'ubwumvikane busesuye. Undi munyapolitiki wavuze ijambo ni Kayumba Placide akaba ari perezida wa FDI inkingi. Discours yavuze mu Gifaransa ndetse nashyize kuri murandasi ubona abantu benshi baravuze bati ko itari mu Kinyarwanda. Ndagira ngo turebe ko twayishyira mu Kinyarwanda abantu batayumvise bayumve. Ni discours rero nayo ifite ireme kandi nayo ivimuzi ibibazo by'igihugu. Reka twumve ibyo yavuze ndagerageza kugenda nsobanura mu Kinyarwanda uko mbishoboye. Bavandimwe b'abatura Rwanda, inshuti z'u Rwanda, nshimishijwe no kubifuriza umwaka mushya muhire w'2022. Ishyaka ryacu ryihaye intego yo gukuraho igitugu
C'est donné comme mission d'en finir avec mu Rwanda rikimakaza ubutegetsi bwubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu. Kuri twe igitugu cya General Kagame n'ishyaka rye FPR nibyo bikomeje kuba isoko y'ibyago by'abaturarwanda n'akaduruvayo gakomeje kurangwa mu karere k'ibiyaga bigari. C'est donc avec une immense joie Dufite rero ibyishimo byinshi ko bigaragara ko uyu mwaka urangiye werekanye ubushake bwinshi bw'abaturage mu guharanira ubwisanzure, amahoro, demokarasi no kwishyira ukizana kwa buri wese. démocratie et la prospérité pour tous. Turazirikana abaturage bacu bagize ubutwari bwo kurwanya igitugu n'iterabwoba ryacyo, Qui brave bakarwanira ko u Rwanda rwisanzura rukagira amahoro et kuri bose. se battent pour un Rwanda plus libre, plus paisible pour tous. Nibyo abantu benshi batavuga rumwe n'ubutegetsi, cyane cyane abari bahagarariye ishyaka FDI inkingi, abaharanira uburenganzira bwa muntu, abanyamakuru, abatavuga rumwe n'ubutegetsi, abahanzi D'artistes ndetse n'abaturage basanzwe barishwe, ont été assassinés, abandi baburiwe irengero ont été portés disparus. cyangwa se barafunzwe kubera izo mpamvu. Nyamara tubona buri munsi andi majwi atera hejuru ari mu Rwanda cyangwa hanze yarwo, Que ce soit au Rwanda, bose bahuriza ku kintu kimwe, ko igitugu kiri mu Rwanda cyahagarara plus libre, plus paisible. hakaba u Rwanda rutekanye ku bantu bose. Twabonye kandi ko kiriya gitugu kiri mu Rwanda cyakomeje kuba agashozantambara ku bihugu bidukikije, ku bihugu bikikije u Rwanda, Les populations, haba ku Burundi, que ce haba soit ku Bugande, haba ku Banyekongo. les Congolais. C'est l'occasion Tuboneyeho umwanya wo kwibutsa abaturanyi b'u Rwanda ko ibyo bakorerwa bidakorwa n'Abanyarwanda, ko bikorwa n'agatsiko kashyize igitugu ku Rwanda. Icyo gitugu gikomeje gukandamiza u Rwanda, kibikora gikoresha iterabwoba, ntabwo ari ubushake bw'Abanyarwanda. Turasaba rero abaturage kutwizera surtout de no kudutera inkunga ngo dushobore gutsinsura ririya terabwoba cette terre rigeraho rikakongeza n'akarere. heureusement d'éteint également sur la région entière. Je Ndagira ngo voudrais nshimire kandi ibihugu bitera inkunga igihugu cyacu kugira ngo kive mu qui bukene. soutiennent nos efforts à se sortir de la pauvreté. Ndagira ngo mbamenyeshe ko hari amadolari arenze miliyari imwe atangwa mu Rwanda buri mwaka mu gushyigikira ubukungu, birenze 13% by'umusaruro mbumbe w'u Rwanda. Turabizirikana, Nous constatons que malgré ariko nubwo hari imfashanyo, igihugu cyacu gikomeje kuba mu bukene. que l'objectif d'être Porogaramu yo kwigira mu bukungu bugereranije muri 2020 ntiyagezweho. que nous sommes parmi les 20 Turacyari mu bihugu 25 bikennye ku isi, et que le niveau d'endettement kandi n'umwenda u Rwanda rufite uteye kwibaza kuko ugeze kuri 75% by'umusaruro mbumbe. Simvuze rero ubushomeri bw'urubyiruko bwatumbagiye birenze urugero. des taux incroyables. Ikibabaje ni uko iriya mfashanyo ifasha iriya ngoma y'igitugu gukomeza gukandamiza Se maintenir au no kugundira ubutegetsi pouvoir, s'enrichir encore, no gukomeza kwigwizaho imitungo, birengagiza ibyifuzo by'abaturage plus de liberté. bw'ubwisanzure, ubwubahane. Niyo mpamvu dusaba abaterankunga ngo iyo mfashanyo Demandons à nos partenaires batanga bayishyire d'user de cette aide nk'umwitangirizwa wo kwimakaza favoriser l'émergence d'un état de droit dans notre pays. igihugu kigendera ku mategeko. Cela est Ibyo possible birashoboka. Iyi mfashanyo si, de façon effective, bayishyizeho gutangira yo kubanza kubahiriza uburenganzira bwa muntu, kandi bakayinyuza mu miryango idafite aho ibogamiye. surtout vers les acteurs non gouvernementaux. J'aimerais également profiter de Ndagira ngo kandi mbonereho umwanya selon laquelle wo gukuraho imyumvire ko FPR ari yonyine ishobora kuzana ituze mu gihugu. notre pays. Il faut savoir que ce que Icyo abanyamahanga bita ituze mu Rwanda rihari kubera gucecekesha no kuniga amajwi, ibyo byimakajwe na FPR ikoresheje iterabwoba,
ku banyarwanda bose. Ariko ikigaragara ni uko muri iyi myaka 27 y'ubutegetsi bw'igitugu bwa FPR ntabwo yashoboye kunga abanyarwanda, ahubwo haboneka amagambo y'urwango ahamagarira abantu kwanga abandi, kugira urwikekwe, kuba mudahuje ubwoko, kubatera ubwoba. Ibyo byose bikorwa n'abantu bashyigikiwe n'ubutegetsi bwa FPR. Hari abategetsi rero ahubwo bakomeza guhamagarira kwangana, twavuga nka General James Kabarebe wakoranije urubyiruko rw'abatutsi bacitse ku icumu, akaruhamagarira gufata bagenzi babo b'abahutu bari mu mahanga nk'abanzi, kubera ko ngo ababona bari mu mahanga bagerageza kwirwanaho mu buzima mu bihugu barimo. Ubwo rero kuri we abona abanzi b'abarokotse jenoside yakorewe abatutsi. Ntabwo ari wenyine, abandi bantu bakomeje kubura nka senateri Tor Tarimara cyangwa se ambasaderi Doni Polisi bahagurutse bagahagarara bavuga amagambo ashumangira urwango, urwikekwe, ubwoba bishingiye ku moko. Ibintu bitangaje. Reka dutinde kuri iyi gahunda ya FPR yo gushwanisha abanyarwanda ikoresheje amoko. FPR ishingiye ubutegetsi bwayo kuba yarahagaritse jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Ubu rero yiyerekana ko ari yonyine ikora ku buryo ayo mahano atazongera kuba mu Rwanda. Nyamara ikigaragara kandi ntitwibeshya ni uko ubwo bwoba babibye mu banyarwanda bakoresheje ubwoko. FPR nta shingiro ifite ryo kubaho no kuguma ku butegetsi nk'uko bimeze ubu ngubu. Icyo twakora ni uguhamagara abarangaje imbere abandi muri politiki batavuga rumwe n'ubutegetsi hamwe n'amashyirahamwe adafite aho abogamiye, gukomeza akazi k'indashyikirwa ko guhuza abanyarwanda b'amoko yose, Hutu, Tutsi, Twa. Ako kazi gashimwa ni ako gushyigikirwa kugira ngo twese hamwe twubake ubumwe nyabwo bw'abanyarwanda, twubake igihugu nyacyo n'u Rwanda ruboneye buri wese. Ndagira ngo nibutse bagenzi banjye bahagarariye amashyaka atavuga rumwe n'ubutegetsi n'amashyirahamwe adafite aho abogamiye kudaha icyuho abashaka kudutanya bashingiye ku moko. Ibyo ntibikwiye kuko baganisha kuri gahunda ya FPR yo gutegeka ikoresheje amacakubiri. Icyangombwa cyagombye gukorwa ni ugukomeza guharanira kubaka u Rwanda rwunze ubumwe, kubaka ubumwe bwacu, kugira ngo buri munyarwanda, buri kiremwamuntu cy'umunyarwanda ashobore kubona umwanya umukwiye mu gihugu cye. Uyu munsi rero ndagira ngo mbonereho mpamagarire urubyiruko rwa FPR ko basubiza amaso inyuma kuri iyi myaka 27 y'ubutegetsi bw'ishyaka ryabo FPR, kugira ngo bibonere ko ishyaka barimo ririmo rijyana igihugu cyacu n'abanyarwanda mu nyenga. Twabasaba rero ko badusanga bakitandukanya n'imyumvire y'amacakubiri y'ivanguramoko ry'abayobozi babo n'imikorere yabo, kugira ngo dufatanye twubake u Rwanda rwiza rwunze ubumwe. Banyarwanda, inshuti z'u Rwanda, ndangije nibutsa ubushake bwacu budakuka bwo gukuraho igitugu ku buryo bushoboka hakoreshejwe uburyo bushoboka bwose bwemewe. Mbifurije umwaka mwiza w'amahoro n'amahirwe w'2022. Indi nkuru yavuzwe muri iki cyumweru n'abanyarwanda 8 bavuye Arusha muri Tanzania baberekeza muri Niger. Abo banyarwanda rero bakaba abenshi ari abo urukiko rwa Arusha rwahanaguyeho icyaha cyangwa se abarangije ibihano byabo.
abo banyarwanda rero bari bamaze iminsi muri Tanzania, noneho Loni isinya amasezerano. Ayo masezerano hagati y'igihugu cya Niger n'urukiko rwa Arusha yari yasinywe ku itariki ya 17 y'ukwezi kwa 11 mu 2021. Noneho ayo masezerano nyine nk'uko nababwiye yavugaga ko abo banyarwanda 8 bajya kuba muri Niger. Noneho amasezerano rero barayubahiriza, bari abanyarwanda 8 bagera muri Niger ku itariki 6 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka ushize. Noneho rero bisa n'ibitunguranye ku itariki ya 13 z'ukwezi kwa 12 uriya ambasaderi Rwabiza Valentine w'u Rwanda muri Loni aravuga ngo ibyo ntibishoboka kuba baje hariya u Rwanda rutabyemeye. Noneho rero nibwo kuri 24 z'ukwezi kwa 12 niho Nigeria yavuze iti isa naho ikoresha ikintu cy'uburiganya, yareba aho ibyangombwa byo kuba muri Niger bafite udukarita twirangamuntu. Noneho birazira babwira ngo nibatugarure ngo hari agakosa karimo. Ako gakosa rero karimo bagize baricyo bamaze kubifata, baravuga bati mufite iminsi 7 kugira ngo tuvire ahangaha. Ngicyo rero ikibazo ko cyabaye, ariko icyo kibazo ndagira ngo mbereke ibinyamakuru ko byagiye bikivugaho mu magambo make, ariko nuko byagenze. Mbere yo kubivuga wenda nabibutsa ko burya urubanza rwa Arusha rwacira imanza abantu 82, 14 bahanagurwaho icyaha, abandi 2 ikirego bagikuraho kubera ko basanze nta shingiro gifite. Muri abo rero 14 babaye bahanaguye icyaha, hari hakirimo hafi 4 bakirarusha babuze aho bajya kandi bafite imiryango yabo hanze. Abenshi bariya bakuruwe icyaha bagiye basanga imiryango yabo hanze. Twavuga nka Mpambara wahoze ari Minisitiri wa Rukara yasanze umuryango we mu Bufaransa. Twavuga nka Bagirishema wahoze ari Minisitiri wa Mabanza yasanze umuryango we mu Bufaransa. Twavuga Emmanuel Bagambiki yasanze umuryango we mu Bubiligi. Twavuga General Kabiri yoherutse kwitaba Imana yari yasanze umuryango we. Twavuga harimo rero abagiye bagira Imana. Twavuga abo ishami rya Loni rishinzwe gutuza impunzi ryahaye ibyangombwa bajya kuba muri Niger. Twavugamo Dr. bajya kuba muri Ghana. Twavugamo Dr. Kazimiri Bizimungu na Sylvain Sabimana. Abo bombi rero nyine HCR yabahaye ibyangombwa byo kuba Ghana irabakira nk'impunzi. Reka turebe ibinyamakuru byagiye bivuga kuri iki kibazo cy'aba banyarwanda birukanywe bashaka kwirukanwa muri Niger. Iki kinyamakuru cya Rwanda ni cyaranditse ngo UN ni ukuvuga Loni yasabye Niger kwisubiraho ku cyemezo cyo kwirukana abanyarwanda boherejwe na rya shami ryari ryasigayeho urukiko rwa Arusha. Murabona amafoto yabo, Zigira Nyirazo, Mugira Neza, Colonel Muvunyi, Kapiteni Sagahutu, Ntagerura. Murabona rero uko ari 8. Iki kinyamakuru kiravuga nyine ko kiravuga amazina yabo bose, kikavuga nuko byabawe igendekeye nkuko nabiberetse. Hanyuma iki kinyamakuru cyitwa Eco d'Afrique nayo cyaranditse kiti Expulsion des ex-prisonniers rwandais de l'ONU par le Niger, scandale ou pagaille. Cyo kiribaza kitese birukanye abantu bahoze ari imfungwa za Loni. Ni ukuvuga ko muri Niger harimo ikintu kimeze nk'agahomamunwa cyangwa n'akaduruvayo kari muri Niger. Rero Emmanuel Meritse aribaza ibyari byo, akavuga ati ese bishoboka bite. Aragaruka rero ko kuri icyo kintu, ariko akanibaza ibibazo bikomeye cyane. Aravuga ati ese Loni izongera kwemera bite niba isinya amasezerano uwo mwanya bakayacamo bakayakuba na zero, cyangwa se akibaza ati ese guverinoma ya Niger, leta ya Niger bishoboka bite yo umuntu yayivugaho iki ko yarahaye abantu ubuhungiro mu kanya gakitinda bubatse. Hanyuma aribaza ati hagati ya Paul Kagame na Loni ninde usa ayobora ububanyi n'amahanga bw'isi. Hanyuma aravuga ati abo bantu babayakite urubanza rwanaguyeho icyaha cyangwa se bakarangiza ibihano byabo
baravuga ko bazabajyana mu Rwanda mu minsi 7. aravuga ati icyatangaje ni uko ibinyamakuru byo mu Rwanda nyine byatangiye kwishima ko bagiye kuza. hanyuma ntabwo byagarukiye aho nyine, uretse ko na Loni yanditse ikavuga ko ibyo bintu bigomba guhagarara, ariko n'abacamanza babigiyemo. urabona requête très éloquente de l'avocat des acquittés et libérés du Rwanda UTPR au premier ministre du Niger. uyu ni umudamu witwa avocat rero yitwa Maître Hamadou Kadiaditu. yaravugaga rero ati abo bantu kubirukana Niger igomba kujya yemera ko ari igihugu, igomba kumva ko ari igihugu igihugu kigomba kubahiriza amasezerano cyasinye. ni nkuko mbese ni kimwe n'abantu, ni nkuko wazerana n'umuntu mu kanya akagukoreraho amanyanga, igihugu rero urumva ko kiba kiyambitse ubusa. na Jeune Afrique yarabyanditse ikavuga ngo exclusif Rwanda le Niger expulse des ex-génocidaires. RFI nayo yaravuze ngo avec l'expulsion de Rwanda le Niger viole l'accord avec le tribunal. ni ukuvuga ko itubahirije, irimo irazambya amasezerano yasinye n'urukiko. hanyuma aha rero iki kinyamakuru cyitwa Deutsche Welle cyo kiribaza impamvu birukanye, bashaka kwirukana bari abantu muri Niger. kiravuga kiti ni ukugira ngo umubano w'u Rwanda na Niger utazamwagaho. hanyuma la Libre Afrique nayo iravuga ngo le Niger expulse y'u Rwanda impliqué dans le génocide de 94, ariko ntabwo ari byo. abantu ntabwo ari impliqué kuko abenshi bahanaguyeho icyaha. hanyuma hano naho ingingo iki ni ikinyamakuru cya Niger ngo Actu Niger cyaravuze ngo expulsion de Rwanda que faisait d'anciens présumés génocidaires au Niger. ikavuga ngo niyemeye kwirukana abantu 8 bavuye mu Rwanda, ngo bavuze ko ari kubera inyungu z'imibane y'ibihugu. hanyuma bakavuga ngo noneho ngo barabizi ngo abenshi n'abantu bari muri jenoside yo mu Rwanda. hanyuma rero uyu mugabo muri Niger umunyamakuru akibaza ngo mbese ngo bari baje muri Niger gukora iki, ngo bari bahari kuva gihe cyari ko no kuva uyu nguyu nuvuga ko adakurikira. twavuze ko amasezerano bari bayasinye ku itariki ya 17 y'ukwezi kwa 11. amasezerano asinywa n'abategetsi ba Niger, bayasinyana na Loni. donc uyu munyamakuru rero ntakurikira. hanyuma twese mumva ko ubu ngubu nkuko nababwiye Loni yabyitambitsemo, yandikira guverinoma ya Niger igomba kubahiriza ariya masezerano. hanyuma mubonye ko n'abariya abanyarwanda nabo bafasha avoka. ni ukuvuga ko buracyagigagurana, ariko iminsi 7 ntabwo irarangira. icyo nababwira ni uko kuwa kabiri hari imyigaragambyo n'ubundi izabera i Paris kugira ngo bamagane kiriya cyemezo cya Niger. ubwo rero nayo ni ukwitabira muri benshi. maze rero reka turekere aho twatinze ku magambo bariya abanyarwanda bakora politike kuva kuri Perezida Kagame unyuze kuri Ingabire Victoire na Placide Kayumba. amagambo bagejeje ku banyarwanda umwaka urangiye niyo twatinzeho. hanyuma duca mu mayange iki kibazo cy'abanyarwanda barimo bashaka kwirukana muri Niger. ngaho rero mwirirwe, nongeye kubifuriza umwaka mwiza. ubwo naho kwa mbere utaha mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.